nyereka iyerekwa yambwiye ko hari abantu bafashe igihe bararira baraboroga batakira igihugu batakira ejo hazaza habo batakira urubyaro rwabo. Imana irambwira ngo nimbabwire ngo yumvise gusenga kwanyu, yumvise kwa abamarayika bane bari bahagaze ku mipaka ine y'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Uko nitegerezaga nagiye kubona mbona abo marayika bane, buri mu marayika afite idarapo ayishinze ku mupaka. Nibwo twaganiraga arambwira ngo itegereze neza. Nkimara kwitegereza nibwo Imana yambwiye ngo itegereze cyane kandi urebe nurangiza wumve. Imana imaze kumpa ubwo butumwa irambwira ngo uko uri kureba nduzi iki, ndavuga uti nduzi idarapo kandi nduzi n'umumarayika ujye uhagaze kuri buri darapo. Imana irambwira ngo reka ngutembereze tugirane ikiganiro nkubwire ibigiye kuba muri iki gihugu cyanyu mutuyemo. Imana ubwo yanyerekaga nibwo nitegerezaga idarapo rya mbere mu gihugu cy'u Burundi n'u Rwanda. Imana itanze ubumwe kandi Uwiteka nyiraho yahise ambwira ngo nongere nkangurire cyane abarundi aho muri mu gihugu cyose muri usengere igihugu, usengere abantu bamwe bari kwivovota abandi bari kurira rw'inzara yatwishe ngo tubayeho nabi. Yemwe bene data bakundwa, Imana yarambwiye ngo nimbabwire ngo nukuri Uwiteka nyiringabo yabonye amarira yabera, yabonye amarira y'abakozi b'Imana, yabonye amarira y'abahanuzi, yabonye amarira y'abavuga butumwa. Imana yarabibonye none imanukiwe no kubatabara. Izina ry'Uwiteka Imana nirihabwe icyubahiro cyane. Nicyo Kinyarwanda ndakeka cyumvikana. Gatatu kuba diaspora, Imana yarambwiye ngo nimbwire abantu bari hanze nongere mbabwire ngo umuntu wese igihugu ahereyemo w'umunyarwanda wumva Ikinyarwanda, Imana yarambwiye ngo nimubwire ngo asengere igihugu aherereyemo, agisengere agitakire, kuko Imana yarambwiye ngo hari ubutabazi, hari uburengezi, hari ukurengerwa n'Imana bigiye kuza ku bantu bagiye gusenga. Irembo Ryera TV, Irembo Ryera TV. Reka tubasuhuze inshuti bakunze ibirembo ryera aho muhereye hose, tubifuriza umugisha w'Imana kandi tubabwira ngo mukomeze kugira impagarike n'ubugingo. Kuri mikoro ni Cyprien Hakizimana, turi mu kiganiro imboni y'umuhanuzi nk'uko bimenyerewe, ariko uyu munsi turi kumwe na Prophète Rukundo, umukozi w'Imana. Tugiye kumva ubutumwa Imana yamuhaye, n'ubutumwa kandi buremereye bureba buri muntu wese wumva ururimi tuvuga ndetse n'inshuti zacu mwese kandi mugubwe neza. Uyu munsi ndakwifuriza kuba uri muntu ki wujuje ibintu bitatu by'ingenzi bikomeye. Icya mbere ni ugukunda igihugu cyawe ukakivuga neza uherereye, haba mu Rwanda haba mu mahanga, ugakunda igihugu cyawe, igihugu cyakubyaye, igihugu cyaguhetse, igihugu cyakubereye umugongo, igihugu cyaguhaye ubwenge. Uyu munsi aho uri urabukesha igihugu cyiza cyakureza cyakubyaye, ugikunde kandi ugikundishe abandi. Ikindi ntareka kukubwira, mu buzima bwawe ntukibagirwe umubyeyi wakubyaye. Ashobora kuba ari mu cyaro, ashobora kuba atazi no kwambara inkweto, ariko iwaje ku isi unyuze kuri we. Nta rindi rembo ryari rihari ryo gucamo kugira ngo uzagere ku isi. Kunda umubyeyi wawe kandi ukunde naho uba. Mu buzima ikindi cya gatatu ukwiriye kwitaho ni ukukunda icyo wizera. Icyo wizera ni iki? Ni ukuvuga gukunda itorero usengeramo, kuko risa n'amarangamutima yawe igihe yangiritse kandi rikurebamo ibyiringiro mu gihe wabitakaje. Rero muri make ni ugukunda igihugu, gukunda ababyeyi, gukunda itorero, izindi nshuti zindi nazo zikaziraho imbere. Tubifurije rero kuba mukunda igihugu kandi mugisengera kandi munakunda n'Imana. Birumvikana iyo ukunda igihugu ukunda n'ubuyobozi bwacyo, kumva ni ngombwa ko ubuvuga neza kandi birakwiriye. Tubahaye ikaze mu Banyarwanda b'iwacu n'inshuti zidukurikira ziri Burundi ndetse
na za Masisi mwese nimugubwe neza mwahisemo irembo ryera, kandi irembo ryera ni irembo ryawe, ni irembo ryacu, ni irembo rikuganisha aho ukwiriye kuba ugana. Komeza ugire umunsi mwiza. Twibwire Prophet Rukundo. Ya turanezerewe, numvise watinze cyane mu buryo gukunda igihugu cyane, ndabashaka abantu bakunda igihugu no gukunda itorero. Ubundi ni nacyo cyakaranze umuntu wese w'umunyarwanda cyangwa n'undi wese utuye ku isi, kuko imbarutso nziza gukunda igihugu ni ubutwari. Rero ndanezerewe ku butumire bwanyu bwiza, mwongeye kutugirira icyizere kugira ngo tubane hano ku Irembo Ryera TV. Imana ibaho umugisha, ni ibintu by'agaciro kuko muduhamagaye n'ubundi tuvuye mu masengesho y'iminsi 7. Urumva rero biradushimishije kuko turi mu bihe byiza, Imana iri kudukora ku maso, Imana iri kudusura kugira ngo twongere tuburire abantu batuye isi yose bamenye ko Kristo ari bugufiya kandi ari gushaka ko tumusenga mu kuri no mu mwuka. Rero ndanezerewe, hari umuntu mbonye bwa mbere cyakora si ubwa mbere nje ku televiziyo. Amazina yanjye nitwa Rukundo Emmanuel, ariko menyerewe cyane kuri Prophet Rukundo. Rero ryamamaze kwamamara bitewe n'ibyo Imana itunyuzamo. Ni igisobanuro cy'uko ndi umuhanuzi w'Imana. N'uyu munsi rero mfite agaseke, mfite ubutumwa Imana yampaye kandi bwiza bwumvikana. Ndimo ndakangura umuntu wese ufunguye ikiganiro bwa mbere ko yanyemerera akicara agashinga agatebe akadukurikira. Ni ukuri hari ibintu bikomeye Imana yongeye yashyize mu kanwa kanjye kugira ngo nongere mburire abatuye isi rwose muri rusange. Ndi umugabo ndubatse, dutuye Kigali Rwanda. Imana iduhana umugisha mwinshi. Yesu aguhe umugisha. Reka ngushyire imbere y'Imana tugende tuganira ido nido kuri yerekwa wagiye ugira kandi ryiza rifite icyo risobanuye kuba dukurikira. Yego Mana, duhamagaye ikirere cy'amavuta, dukinguye ikirere cy'ubuhanuzi, dukinguye ikirere cy'ubutabazi, amina, dukinguye ikirere cy'uburinzi, dukinguye ikirere gituma amatwi yacu yumva neza ibivugwa n'ibihanurwa. Uhereye none hatunanije umwuka wa kiritike, dukubise hasi imbaraga zose z'umwijima, ahubwo duhamagaye imbaraga z'Imana kugira ngo zikore akazi kazo. Tugisenga uwumva iki kiganiro wese tumwatiyeho amavuta yo kugirirwa neza nawe, kandi imbaraga zawe zimukabakabe, zimukoreho, zimukize indwara iyo yose yararwaye. Amina. Atalabinifo redeshantere bone kotiste edegwe. Imbaraga zawe nizumvikane muri iki kirere, nizumvikane mu matwi yugiye kumva. Imana ishimwe cyane. Mu izina rya Yesu. Amen. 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 Turaguhaye ikaze. Murakoze cyane. Uyu ni umunsi mwiza Imana yatwongereye, kandi niba hari ikintu cya mbere kinshimisha ni ukugirirwa Imana n'icyizere cyane. Abanyumva ingengero y'Umwuka Wera cyangwa umwana akisimbiza mu mutima wanjye. Amen. Biradushimisha cyane. Mu bantu badukurikiye ku mashini agiye atandukanye, hari n'abadukurikiye kuri live, twari tumaze iminsi no masengesho, ariko mwayo masengesho y'iminsi 7 ndimo ndiyasoza, Imana nibwo yampaye imizingo y'ubutumwa kugira ngo ngeze ku banyarwanda ndetse n'abatuye hanze y'igihugu ndetse n'abumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Ni ubutumwa Imana yampaye. Ubutumwa bugabanyijemo ibyiciro 2. Ni ubutumwa, icyiciro cya mbere kiravuga ku bamarayika 4 bagiye guhagarara cyangwa bahagaze ku mipaka 4 y'igihugu cy'u Rwanda nereswe. Ubundi butumwa bwa kabiri, icyiciro cya kabiri, ni icy'ubutumwa noneho ngo bwihutirwa bureba abanyarwanda n'abadiaspora n'abatuye hanze y'igihugu. Ngiye guhera rero ku ihishurirwa rya mbere nagize, Imana yamyeretse ubwo yambwiraga ngo nongere ngeze ku bantu, nibwo narishyizweyo mbona abamarayika 4 bari bahagaze ku mipaka
ine y'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Uko nitegerezaga nagiye kubona mbona abo marayika bane, buri mu marayika afite idarapo ayishinze ku mupaka. Nibwo uwo twaganiraga arambwira ngo itegereze neza. Nkimara kwitegereza nibwo Imana yambwiye ngo itegereze cyane kandi urebe nurangiza wumve. Imana imaze kumpa ubwo butumwa irambwira ngo uko uri kureba nduzi iki, ndavuga uti nduzi idarapo kandi nduzi n'umumarayika ujya uhagaze kuri buri darapo. Imana irambwira ngo reka ngutembereze tugirane ikiganiro nkubwire ibigiye kuba muri iki gihugu cyanyu mutuyemo. Imana ubwo yanyerekaga nibwo nitegerezaga idarapo rya mbere, mbona iryo darapo rya mbere ryari hagaze ku mupaka wa Tanzania. Mupaka wa Tanzania nabonye marayika w'Imana ahagaze afite idarapo. Ngomeje kwitegereza neza mu darapo mbona handitsemo ibyo kurya. Mbona iryo darapo ryanditsemo ijambo ngo ibyo kurya. Uwo twaganiraga arambwira ngo ese wabonye uko byanditsemo? Nanjye ndamusubiza ngo yego. Arangije ndamubaza ngo mbese birabishatse kuvuga iki? Nibwo yambwiraga ngo uyu mwaka hagiye kubaho urujya n'uruza bw'ibyo kurya. Imana igiye gutanga imirire, igiye gutanga imibereho ifatika ku mupaka wa Tanzania. Uwo ni umupaka wa mbere neretswe, kandi Imana irampishuye irambwira ngo ikintu kijyanye n'inzara ku icyo gihugu Imana ku mupaka Imana igiye kubirangiza, kuko hagiye kubaho muvoma z'ibyo kurya. Imana ishimwe cyane. Amen. Marayika wa kabiri twaganiraga mbona nawe afite idarapo, nawe ahagaze ku gihugu cy'u Burundi. Nibwo nabazaga uwo marayika twaganiraga ndamubaza ngo mbese ibyo bishatse kuvuga iki? Ntiyatinze kunsubiza, numva ijwi ry'Imana rirambwiye ngo nawe itegereze neza kuri marayika wa kabiri. Marayika wa kabiri mbona nawe afite idarapo mu kiganza cye. Iryo darapo nabonye Imana ngiye kubona mbona handitsemo ijambo rivuga ngo ubumwe. Ndabaza ngo mbese bishatse kuvuga iki? Imana irambwira ngo itanze ubumwe mu gihugu cy'u Burundi n'u Rwanda. Imana itanze ubumwe, kandi Uwiteka nkiraho yahise ambwira ngo nongere nkangurire cyane abarundi aho muri mu gihugu cyose muri, musengere igihugu, musengere ubuyobozi bwanyu bwiza Imana yabahaye, musengere aho mutuye, kuko Uwiteka yarambwiye ngo nimbwire abantu bari kunyumva bose aho bari bumva ururimi yuko irashaka ko abantu basenga, kuko iki gihe turimo ari igihe cyo gusenga. Nibwo nakomezaga kubona marayika wa gatatu twarimo turaganira, nabwo ngiye kubona mbona ahagaze ku mupaka wa Kongo, mbona nawe afite idarapo. Iryo darapo mbona ryanditseho ngo amahoro. Marayika twaganiraga nabwo ndamubaza ngo mbese bishatse kuvuga iki? Arambwira ngo ya darapo yanditse amahoro umwirire abantu bose bari kukumva cyangwa bazagutega amatwi, ubabwire ko ndi Imana itanze amahoro, ndi Imana itanze amahoro ku mupaka w'u Rwanda na Kongo. Imana irambwira ngo yemwe bantu mwafashe umwanya murasenga, kandi mugiye no kubona ingororano z'amasengesho mwasenze, kuko Imana igiye kuvubura umugisha uzagera ku bana banyu, uzagera ku muryango wanyu, uzagera no mu gihugu mutuyemo, kuko mwafashe ibihe mugasenga. Marayika wa kane nagiye kubona mbona ahagaze mu gihugu cya Uganda. Mbona nawe afite idarapo rirerire cyane, nawe ryanditseho ngo umutekano. Marayika twaganiraga arambwira ngo Imana itanze umutekano urambye ku gihugu cya Uganda n'u Rwanda. Uwiteka arambwira ngo abantu nabo bafashe umwanya bagasenga, Imana igiye kubagirira neza
kandi hari amarembo y'umugisha Imana igiye gufungura ku buzima bwanyu. Hari ikiganza cy'Imana kigiye kuza kuri mwe, hari umugisha urambye Uwiteka Imana agiye gushyira kuri mwebwe. Imana ikimara kumpereza ubwo butumwa bwa mbere bw'ikiciro cya mbere, nibwo yambwira ngo nimbwire abantu bose batuye isi. Imana irambwira ngo bafate amasengesho basenge, kandi umuntu wese urimo aranyumva, Imana yarambwiye ngo nimubwire ngo iki gihe turimo cyangwa iyi minsi turimo ni iminsi Imana yemeye ko itugeraho, ariko ari iminsi yo kugira ngo umuntu wese ahari abashe kwisuzuma kandi yisuzume mu byo avuga, mu byo akora, mu uko agenda, kuko iki gihe turimo ari igihe Imana ije gutanga ingororano ku bizera. Imana ishimwe cyane, Imana ihimbazwe cyane. Ubutumwa bwa kabiri ndimo ndatambutsa, reka nkubwire ngo wowe umaze kumva icyiciro cya mbere, Imana iguha umugisha kandi ukomeze ubane natwe, kuko Imana inyereka iyerekwa yambwiye ko hari abantu bafashe igihe bararira, baraboroga, batakira igihugu, batakira ejo hazaza habo, batakira urubyaro rwabo. Imana irambwira ngo nimbabwire ngo yumvise gusenga kwanyu, yumvise kurira kwanyu, yumvise guhamagara Imana kwanyu, nayo ngo imanukiye kubatabara. Hari uburinzi burambye Imana igiye gushyira ku bantu barize bagasenga. Reka nkubwire inshuti yanjye, bijya bishoboka ko ushobora gusenga uwo mwashakanye ntabimenye, ushobora gusenga uwo mubana ntabimenye, ushobora gusenga umwana wawe ntabimenye, ariko isengesho umuntu wese asenga asenganye umutima ukunze, iyi Mana yacu dufite ni Imana izirikana. Izina ry'Uwiteka Imana rihimbazwe cyane. Ubundi butumwa Imana yampaye navuga ngo bwa kabiri, bwo bufitemo ibyiciro 7 cyangwa bufitemo message 7, arizo nazo ngiye gutambutsa kugira ngo dukomeze tubane neza. Ni ubutumwa bureba abanyarwanda n'abadiaspora. Ubwo ni kabiri, twa turangije abamarayika 4, dukurikijeho noneho abanyarwanda n'abadiaspora. Icyo Imana iri kubavugaho, abantu bumva ururimi rw'Ikinyarwanda cyangwa n'abari kunkurikira mu zindi ndimi zigiye zitandukanye bari gukoresha translator bakatwumva ukabyumva. Imana namwe ngo umuntu wese uzadukurikira akabyumva, hari ibintu bikomeye Imana igiye gukora. Ikintu cya mbere cy'ubutumwa bwa mbere Imana yarambwiye ngo nimbwire igitsina gore, mbwire umuntu wese witwa umugore aho ari akava akagera. Imana yarambwiye ngo natake asengere abana guhera ku myaka 18 kugeza ku myaka 25. Imana yarambwiye ngo mbwire umuntu wese, ntangaze ndangurure, umuntu wese ufite umwana guhera ku myaka 18 kugeza ku myaka 25 w'igitsina gabo. Imana yarambwiye ngo umusengere, amusengere, kuko Imana yarambwiye ngo ishaka gushyiraho uburinzi. Impamvu ya mbere ikomeye y'ubwo butumwa ni nuko Imana yarambwiye ngo Satani afite umugambi wo gukenyura, wo kwica urubyiruko, wo kwica abantu bakiri batoya. Imana irambwira ngo uzabikora Imana izahagarara ku rubyaro rwe uyu mwaka. Imana ishimwe cyane. Imana yongera kumbwira ngo ikindi cya kabiri ni ugusengera abagabo. Noneho kabiri ni ugusengera abagabo, n'umugabo nawe unyumva aho hari asenge, kandi asenge uku kwezi kwa kabiri tukwinjiranemo ufu warasenza ayo masengesho, kuko Imana yarambwiye unagiye kubona mbona noneho abagabo benshi batewe n'umwuka wo kuva mu ngo zabo. nabonaga mu mwanya w'uko abagore nabo bava mu ngo, mbona abagabo bubwabo bari kuva mu ngo, zabo bari kugenda. Imana irambwira ngo nimbwire abantu bari kunyumva ngo basengere abagabo, kuko Imana ifite umugambi wo guhagarara ku ngo. Izina ry'Uwiteka Imana nirihabwe icyubahiro. Imana ishimwe cyane. Byumvikanye. Kabiri, Imana yarambwiye ngo igiye gutanga umwero w'ubutaka. Uyu mwaka Imana igiye gufungura ibyo kurya ku bijyanye n'ubutaka. Imana yibutsa ubutaka Imana igiye gutangamo ibyo kurya.
izina ry'Uwiteka Imana nirihimbazwe cyane. Nabonaga abantu bamwe bari kwivovota, abandi bari kurira ngo inzara iratwishe, ngo tubayeho nabi. Yemwe bene data bakundwa, Imana yarambwiye ngo nimbabwire ngo ni ukuri Uwiteka Nyiringabo yabonye amarira y'abera, yabonye amarira y'abakozi b'Imana, yabonye amarira y'abahanuzi, yabonye amarira y'abavuga butumwa. Imana yarabibonye, none imanukiwe no kubatabara. Izina ry'Uwiteka Imana nirihabwe icyubahiro cyane. Gatatu, Imana yarambwiye ngo nimbwire aba diaspora mbabaze cyangwa abantu bari mu bihugu byo hanze, yarambwiye ngo mbaze ngo iki kibazo ngo gusenga mwabishyize he. Irongera mbaza ngo kwiyiriza ubusa mwabishyize he. Icyo ni ikibazo cya mbere. Kabiri, Imana irambwira ngo nimbabwire ngo irashaka ko mwongerana kugira igicaniro, kugira ubusabane nayo mu ngo aho mutoye. Imana irongera irambwira ngo nongere mpaguruke ndangurure mbibabwira ati kubera yuko Imana yarambwiye ngo nimbabwire ngo igiye kubahereza umugisha, ariko umugisha Imana igiye gutanga utazagira gufata akanya ngo asenge. Imana yarambwiye ngo agiye kubura ureba. Nicyo Kinyarwanda ndakeka cyumvikana. Gatatu, kuba diaspora, Imana yarambwiye ngo nimbwire abantu bari hanze, nongere mbabwire ngo umuntu wese igihugu ahereyemo w'umunyarwanda wumva Ikinyarwanda, Imana yarambwiye ngo nimubwire ngo asengere igihugu aherereyemo, agisengere, agitakire, kuko Imana yarambwiye ngo hari ubutabazi, hari uburengezi, hari ukurengerwa n'Imana bigiye kuza ku bantu bagiye gusenga. Kane, ubutumwa bwa kane nuko Imana yambwiye ngo igiye kohereza imbaraga z'Umwuka Wera. Imana yambwiye ngo igiye guhagurutsa abakozi b'Imana kandi buzuye Umwuka Wera. Bisigaye bibabaje kugera ku kigero cy'uko abantu batakizera Imana, batakizera n'abakozi b'Imana, ariko Uwiteka yarambwiye ngo nimbabwiye ngo nimuhumure, Imana igiye guhagurutsa abakozi bayo kandi bayikorera mu kuri no mu mwuka. Izina ry'Uwiteka Imana nirihabwe icyubahiro. Nshuti yanjye, birashoboka ko ukimara kunyumva aha tugeze, kuko nsigaje ubutumwa bubiri, ukimara kumva ubutumwa wumvise ugize icyifuzo cyiza, nyemerera ntutambuka muri komantere utatwandikiye. Niba wumva ugize icyifuzo cyiza, andika ngo Mana rengera igihugu cyanjye ndimo. Wandike iryo jambo uvuge ngo Mana rengera igihugu cyanjye ndimo. Ni ukuri Imana irakurengera, ni ukuri Imana irashyira uburinzi bukomeye, ni ukuri Imana hari umugisha Imana igiye gufungura. Izina ry'Uwiteka Imana yimbazwe cyane. Ijambo ryarambwiye mu Gutegeka 2:28 birambwira ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe n'uwo kwitondera amategeko yayo. Gutegeka uyu munsi, Uwiteka Imana Nyiringabo azaguha umugisha mu mudugudu, azaguha umugisha mu rubyaro, azaguha umugisha mu nka, azaguha umugisha aho ugenda, azaguha umugisha mu byo uvuga, azaguha umugisha aho ukorera, azaguha umugisha ibyo ukora byose bizagenda neza. De là allo ainsi alofe andi akonspa ala. Urasabwe kumvira Uwiteka Imana yawe. Nshuti yanjye bene data, icyama aka kanya ukimara kunyumva, nawe ubwawe ukimara kumva n'ubutumwa, ukongera ukagira icyifuzo cyo kuvuga ngo nanjye ngiye kumvira Uwiteka Imana, kuko Imana dukorera ni Imana y'inyembaraga, kandi ni Imana y'inyabutware, kandi ni Imana y'inyabwenge, kandi ni Imana itabeshya, kandi ni Imana ikunda abayikunda. Ijambo ryarambwiye ngo abashakana umwete bazambona, nkunda bankunda, niryo jambo Kristo yivugiye, kandi abamushakana umwete bazamubona. Uwiteka yarambwiye ngo abantu bagiye gushakana Imana umwete yiteguye, iriteguye kohereza imbaraga zayo z'Umwuka Wera. Imana yarambwiye ngo igiye kohereza imbaraga z'Umwuka Wera. Imana igiye guhagurutsa abakozi, nubwo Satani yarwanya, nubwo Satani yahiga abantu b'Imana. Ijambo ryarambwiye ngo urufatiro rw'Uwiteka Imana ruracyahagaze, kandi rwanditsweho ngo Uwiteka azi abe. Izina ry'Uwiteka Imana rihabwe icyubahiro. Imana ishimwe cyane.
twibutse ko iyi Mana dukorera, iyi Mana twiringiye ni Imana ituzi, ni Imana itumenya, ni Imana itagitwibagirwa, ni Imana itagitwirengagiza mu kaga no mu makuba. Gatandatu, Imana yarambwiye ngo izanye ingororano. Hari ingororano Imana izanye ku bantu bayikoreye neza mu kuri no mu mwuka, n'abantu bayihamije mu gihe kidakwiriye no mu gihe gikwiriye. Uwiteka arambwira ngo agiye gusuka ingororano. Hari ibisubizo by'abera. Yemwe bene data bakunze, mwarindiriye Imana mukaguma ku karago, mukaguma imbere yayo, uri kunyumva urahatandukana. Yesu yambwiye ngo nkubwire ngo humura, hari ingororano agiye kukuzanira. Hari ingororano ku bizeye, hari ingororano ku baririmbyi, hari ingororano ku bacuranga, hari ingororano ku bahanuzi, hari ingororano ku bavugabutumwa, hari ingororano ku bakora Imana mu kuno mwuka, hari ingororano ku basengera abarwayi, hari ingororano ku bafasha imfubyi, hari ingororano ku bafasha bashyigikira ivugabutumwa, hari ingororano ku bantu batanga amafaranga bagakora mu buzima bari kuyegera, bari kugerageza kuyikorera mu buryo bugiye butandukanye. Uwiteka arambwiye ngo hari ingororano marayika w'Imana agiye kumanura ku buzima bwanyu. Mwarayitegereje mubona nkaho yatinze, ariko Imana yacu ntabwo yatinze kandi naho yatinda ubitegereze, kuko iby'Imana yavuze kuza ko bizaza. Izina ry'Uwiteka Imana nihabwe icyubahiro. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Ikindi cya karindwi gikomeye cy'ubutumwa bwa karindwi Imana yambwiye ngo mbwire abantu, nuko Imana yambwiye ngo irashaka ko abantu babika ijambo ryayo mu mutima. Mu kindi cy'Rwanda ni ukongera gusoma ibyanditswe. Imana yarambwiye ngo nimbaza abantu ngo mbese ko abantu mwafataga igihe mugasoma ibyanditswe mugakunda ijambo ry'Imana, kuki mutakibikunda? Uwiteka ari kubaza ngo mbese byagihe. Arashaka kubongera ugasubira ufata ukagisoma ijambo ry'Imana, ukongera ugakora Imana mu kuri mu mwuka. Nawe Imana izakugirira neza, nawe Imana izagutabara, nawe Imana ntabwo izigera ikureka, ntabwo izigera ikwirengagiza, kuko ni Imana y'inyembabazi, ni Imana y'urukundo, ni Imana itabeshya, ni Imana idakangwa na biracitse, ni Imana ikora ibiruta cyane ibyo dutekereza. Izina ry'Uwiteka Imana nirihabwe icyubahiro. Musoreje kwa buno butumwa Imana yambwiye nubwo yuko nsenga, ariko ngasengera abantu badukurikiye. Uwa mbere ni umuntu uzi ko arwaye. Imana igiye gushyira uburinzi, igiye gushyira umuti ku buzima bwawe, aho uri ubyizere ko Imana igiye kubikora. Kabiri ni abantu bafite imishinga migari, cyangwa baba bafite imishinga migari. Nivuga imishinga migari ni imikorere yagutse, harimo inganda, harimo ubucuruzi bw'amamodoka, harimo ubucuruzi bugiye butandukanye bwambukiranya imipaka. Ukaba unkurikiye, ariko uyu munsi wa none ukaba wifuza kugira ngo Imana ishyiremo umugisha. Imana yarambwiye ngo nimara kubisengera izahita igomorora amarembo y'umugisha, amasoko y'umugisha. Ariko ntarafata akanya gahagije ko kuba nasenga. Ndabizi neza ko uyu mushumba ashobora kuba byumvise, akaba hari icyo wenda yabariza rubanda cyangwa yabariza abantu badukurikiye bari ku isi yagiye atandukanye. Nikaze mushumba, nuko Imana yambwiye kugira ngo mbitangaze, kandi ndabizi neza ko Imana ikora ibintu bikomeye, kandi Imana ikora ibintu biruta cyane ibyo dutekereza, kuko iyi Imana twizeye ni Imana y'inyabutware bwinshi. Yego, ishoboye byose, nta nubwo igihinduka, cyane ko iyo tuyizera tukabana nayo igikora ibiruta cyane ibyo twe dutekereza. Rero birashoboka ko wenda ikoranabuhanga rikoboreza ritari kugenda neza, ariko reka nsengere abo bantu bari badukurikiye. Tuzongera tugaruke ntacyo.
biremewe. Ikoranabuhanga ririmo riragenda neza cyane kubera ko ubu butumwa buherekejwe n'ikintu bita imbaraga z'umwuka wera. Imana ishimwe cyane ageze ngo bibaye nkaho bihagararaho gatari ko ntacyo wabariza. Rwose riherekejwe n'umwuka wera ariko nta n'uwagira icyo abubazaho kuko ubwabyo burumvikana. Merci beaucoup. Twe twashima Imana ko Imana yaduhaye abamarayika 4 Yes, bahagaze ku mipaka ine y'igihugu cyacu. Yego, kandi bose bafite ubutumwa bwiza, ubw'amahoro, ubumara inzara, bw'umutuzo n'umutekano, yego, n'ibindi byose. Ni ishema ryacu, ni ikimenyetso gikomeye cy'uko abanyarwanda dusenga. Abanyarwanda turasenga, dufite amasengesho akomeye, dufite ubudasa bwinshi kuko dufite igihugu cyiza, dufite ubuyobozi bwiza, dufite abanyamasengesho. Imana, reka tuvuge ngo Imana ifite icyicaro mu Rwanda. Yego, wenda abandi ntibabyumva ukundi, ariko twe dufite Imana yacu, tuba bugufi. Imana twiringiye, twagiye tuba mu buzima twumva ibintu bisakuza, ariko tukajya tukumva bishonze nk'isabune cyane. Rero iyo abamarayika bamanutse baje, baba baje muri operasiyo, hari ikintu baba baje gukora cyane. Kuva twabonye ibendera rizamuka, yego, ni ikimenyetso cy'ubutsinzi bw'igihugu. Imana ishimwe cyane. Hanyuma ikindi twavuga nuko twumvise ikindi cyifuzo cyatanzwe n'umwuka wera kivuga gusenga, dusengera abana bafite imyaka 18 kugeza 25 n'abagabo. Ni kuvuga ubwabyo biriya bifite igisobanuro cy'uko aba bantu imyaka yabo ibajyana mu bintu byinshi. Yego, cyane rwose, kandi kaba yabageza mu kurimbuka no kugira iherezo ribi batari biteze ryo mu buzima. Yego, icyo rero dusengera ni ukugira ngo umwuka wera akomeze abayobore, ineza y'Imana ikomeze ibane nabo, kandi uri mukuru arabyumva, n'undi wese yabyumva. Abantu bakiri bato kera bajyaga bavuga ngo iyo ugendanye n'umusore ugendana ubwungo. Yego, kuko asimbuka n'ahatari ngombwa. Yego, rero gusengera urubyiruko, gusengera intuza, ni inshingano z'abizera, ni inshingano z'abanyamasengesho, kandi ni n'inshingano z'umubyeyi uwo ari we wese utekereza kubaka ejo hazaza h'urubyiruko no gutekereza imbaraga z'igihugu z'ejo hazaza cyane. Ikindi ntumvise ni ubwo icya gatatu harya ni ikihe? Icya gatatu kiravuga ngo nuko Imana igiye kohereza imbaraga zikomeye z'umwuka wera. Yes, yeah. Itorero uyu munsi kugira ngo rigire ububasha rikeneye kugira imbaraga z'umwuka wera cyane. Imana kugira ngo rinanize imbaraga z'abadayimoni zazamuye. Niko ibintu bimeze. Itorero rero rikeneye imbaraga z'umwuka wera, ukora ibitangaza, uhishura ibihishwe, unabohora ibyari biboshye. Niko bimeze. Bivuga ngo rero umuntu wese uteze amatwi iki kiganiro akaba cyumvise, yego, turamusaba ko agira icyifuzo gikomeye cyane cyo gutunga umwuka wera. cyo kusa kubera iki iminsi y'imperuka irimo ubuyobe bwinshi. Yes, irimo ubuyobe bwinshi. Yego, dukeneye imbaraga z'umwuka wera, ndabyemera cyane, kugira ngo buri muntu wese yumve ko imbaraga z'umwuka wera ziri ngombwa kugira ngo abashe kunesha no guhangana n'ibihe. Niko bimeze. Umwuka wera adufasha. Umuririmbyi yararirimbye indirimbo, nari ngiye gufashwa numva nuzi umwuka wera inyuma ya kamera, izina rya Yesu ruvuga ngo umwuka wera akora imirimo ikomeye, ngo niwe wemeza abantu. Imana ishimwe. Ufite umugabo wanze kwemera, ufite umugore wanze kwemera, ufite fiance wanze kwemera, ubwo boss wawe wanze kwemera kuzamuka, imbaraga z'umwuka wera niwe wemeza abantu. Uzi ko bivuze bise ntangara, numva kandi kantu gakomeye ngo ni nawe wemeza bisi. Ntabwo twabashobora.
aravuga ngo igihe cyose kubera ko abantu bakunda kuburana kandi umuntu agakunda kwihagararaho nuko igikorwa cyose yaravuze ngo uwo nguwo naza azatsinda abisi niko bimeze anabemeza iby'icyo anabemeze iby'ibyaha ni igisobanuro cy'uko ntacyo wakora kugira ngo neza abantu nta kintu wakora na kimwe kugira ngo kanaka yemere ariko umwuka wera naza azakwigisha ko gusambana ari bibi naza azakwigisha ko kuroga ari bibi naza azakwigisha ko urwango ari rubi naza azakwigisha ko burya nubwo bugambanyi ukora ari bubi icyamu uyu mwuka wera turimo turavuga nawe mu icyo gihugu uherereyemo akugereho mu izina rya Yesu azagira ibintu akwemeza namara kubikwemeza nawe kandi ubireke nuko ibintu bimeze ndafashijwe Imana ihimbazwe yego umwuka wera ajya twemeza yego gutera abantu ko twemera kurekura yego abantu benshi bahora mu gisa n'ubukene budashira cyane ndabyemera agatekereza kugirira neza akabyihorera shaka bireka tu akatureba nkuko yabuze imbaraga zimwemeza kubikora yashaka kuvuga turera ndumva ashaka gushyigikira urukundo cyangwa ashaka gushyigikira irembo ryera ariko akabura wa mwuka umwemera ariko ikimenyetso cy'uko wa mwuka atawufite kuko adafite za mbaraga zitabimwemeza ni ikimenyetso cy'uko wa mwuka wera yawe ariko umwuka ari akwemeza yego Imana ihimbazwe cyane bw'Imana Imana ishimwe cyane yaravuze ngo kandi yaranavuze ngo uramutse ubonye ko udafite byagushizemo byaguye cyo ni ikimenyetso simusiga uri ikimenyetso gishobora guhita gisobanura aho uri kwerekera aravuga ngo menya ko umwuka ngo yaraje waje kugusura ngo asanga uyoborwa n'ikintu bitubiri wawe Imana dutabare cyane ngo musabe agaruke kwera ndaza gusoza ndabasengera ndagusudira umwuka wera ndagusengera umwuka wera akugereho ibi bintu nge ndabyumvise n'ukuri ndabyumvise kabiri yabonye kuyobora ariko aravuga musabe agaruke nagaruke kwera waba uri mu mahanga muri Amerika uri mu Burayi uri mu Bwongereza uri mu biyaga bigari cyane turabizi rwose ko muri inshuti zacu kandi mwahisemo neza gukurikira irembo ryera rikurikirwa n'abantu batari bake ariko reka bivuge ngo wowe ngumva kudagifite urukundo Imana n'umurimo wayo saba umwuka agaruka Imana ishimwe cyane nanjye ndafashijwe umwuka wera agaruka wari ukibwira icya kane nari ngikubwira icya kane nacyo kirabisobanura neza cyane twakivuzeho neza turagisobanura ni ijambo naryo nanjye natinzeho ndavuga ngo Imana idushoboze cyane kubigenderamo icya kane kiravuga ngo Imana izanye ibisubizo ku bantu bihanganye bagerageza hari ibisubizo Imana igiye kuzana ku bantu bihangerageza bagatukwa bagatotezwa bakavugwa nabi bagasuzugurwa bakagambanirwa ariko bagakomeza bagahamya kwibutse ko hari abantu bagira agakiza niba nabyita ngo kakaritsiye ugasanga akirizwa amajyepfo yagira amajyaruguru akabivamo uyu muntu rero wagize kwihangana agakirizwa mu Rwanda agakirizwa no hanze y'u Rwanda agakirizwa abantu bamureba naho batamureba Uwiteka Imana arambwiye ngo nimbabwire ngo hari ibisubizo by'abera Imana igiye kuzana kandi umuntu wese wabanye n'Imana neza agiye kubona ko ari Imana yabikoze kandi kabikorana urukundo rwinshi izina ry'Uwiteka Imana himbazwe cyane Yesu aguhe umugisha cyane abantu badukurikiye yego umwanya wo gusenga yego Imana kandi uze gusaba abantu bose badukurikiye bohereze baze kuguhamagara basenge n'ukuri biremewe bohereze baze kandi ndashimiye ko abantu bo kwirembo ryera nta bugugu bagira kugiye ko batanganira shano ukuri ndashima kuko hari inyigisho natambukije ubwo nandi ku rusengero hari mama wanyandiki byari byinshi sinabirangiza n'ukuri Imana ihe umugisha umumama mwiza ntago nabura kumushimira uri muri Canada yaranyandikira ambye ati nafashijwe anyohereza amayinite yarakoza mituro arashyigikira
njya mbwira abantu ngo abadukunda bajya babitubwira tukiriho. Rero uyu muntu Imana imuha umugisha kandi pe twarahamagawe, nkomeje gusenga, nkomeje kubasengera, ndagushimiye nawe umwaturo w'umugisha n'ukuri nuko bimeze yego aba bantu bo ku irembo ryera bafite uwo muco bakora icyo kintu ni ikimenyetso cyo kuzamuka. N'ibinkundira nzabakorera ikiganiro kijyanye n'ibintu bishobora gutuma ugera ku mugisha w'Imana, ubona umugisha. Buriya nubona umutumishi yakwigishije yakuganirije kumubibamo ntacyo bitweretse umwuka w'ishyari w'abantu bateye, uretse dayimoni n'ishyari. Ubwo rero kandi nguhaye itorero kugira ngo rigire, kuko nabonye ko nta shitani ugira, nta dayimoni ngira, twarahamagawe kwera, nta shitani ugira. Bagushyigikire kandi uzamuke ugere kure cyane. Rukundo rero Imana imuha umugisha. Ubwo ngubwo wifuza guhamagara hagera guhamagara kuri nomero ya 078, nomero yanjye ya WhatsApp 078 60 87 880. ndasubiramo 078 60 87 880. Reka dusabira abantu umwuka wera, tunasengera n'abantu bari gukora ubucuruzi ku mipaka igiye itandukanye, tunasengere n'abantu bifuza kugira ngo Imana yongere ibahe kongera kuyikunda no kwigarukira. Turagushimiye mwami wacu Yesu Kristo, uri Imana idashobora kubeshya, uri Imana y'urukundo, uri Imana y'imbaraga, uri Imana y'ubushobozi, uri Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Insengeye umuntu wese unkurikiye, insengeye igihugu cyose kiri ku isi, uburinzi bwawe burambye n'ubukigote cyane cyane Mana. Turasenze dusengera abarundi aho bari, umugisha w'Imana ube kuri bo, amahoro aganze abanyarwanda, natwe hano turi umugisha w'Imana, ubutabazi bw'Imana, amahoro y'Uwiteka naganze. Mpagaze mu butware mpabwa n'Imana, nirukanye imbaraga zose za gishitani, nirukanye umwuka wose wamudindiza, umwuka wose wa gishitani mu izina rya Yesu. Insengeye aba bana guhera ku myaka 18 kugeza 25, protection yawe, uburinzi bw'Imana. Nuri kunkurikira afite iyo myaka, ndamusengeye ngo uburinzi bw'Imana bumugote, ndamusengeye dayimoni wamukenyura, umwuka wo gukenyuka ukurwe mu izina rya Yesu. Ikiganza cy'Imana kibabonekeho, ubutabazi bw'Imana boneke kuyu muma, boneke kuyu musore, boneke kuyu muntu wese unurikiye ari online urwaye nawe, ndamusengeye ngo akire kandi umaze kumva imiburo yawe akaba agize ikivuzo cyiza cyo kujya icyo kongera gusubira ku rufatiro, agasenga agasaba umwuka wera. Ndamusengeye sabiye umwuka wera, nago tuyu mama, nago tuyu musore, nago tuyu mwana mutoya, nago tuyu muntu wese unurikiye pelazo elo mu izina rya Yesu. Ikiganza cy'Uwiteka Imana, ubutabazi bw'Imana, mwuka wera turagushimiye kuko umanutse. Uyu mwuka wera ndabona aje ku buzima bw'abantu badukurikiye, mwuka wera ndabona aje ku buzima bw'abantu bari kutwumva, mwuka wera ndabona aje kuba papa mu izina rya Yesu. Igitsina ngabo gire hose ku isi turabasengeye ineza yawe, urukundo rwawe, gufashwa n'umwuka wera, uburinzi burambye niwagoke mu izina rya Yesu. Nirukanye imigambi yose y'abadayimoni, nirukanye inama zose kuko bwishwa zirwanya ivuga butumwa, zirwanya abantu b'Imana. Amahoro aganze, igikundiro cy'Uwiteka Imana kigota badukurikiye, mbisenze mbyizeye mu izina rya Yesu wa Nazareti, amen.